Twongeye kubasuhuza, abakunzi ba Groupe Nayote. Uyu ni umwanya twongeye kubazanira inkuru nziza. Ahangaha turi ni ahantu nyaburanga, ni ahantu ku gasozi, ni ahantu hari amabuye, ni ahantu mbese habereye ijisho. Aha niho rero Korari Ubugingo Bushya isohorera indirimbo zayo. Mu nyemere rero twegere perezida w'iyi korari, atwibwire, hanyuma atubwire amavu n'amavuko by'iyi korari ndetse n'agashya bafitiye abakunzi babo. Tuguhaye ikaze, perezida. Yesu nashimwe. Nitwa Mbarushima Jean Damascene, akaba ari perezida wa Korali Ubugingo Bushya. Ndubatse, mfite umugore umwe n'abana babiri. Hanyuma rero, nk'uko bimeze, korali imaze imyaka 22 ivutse. Hanyuma twumvishe ko mwagiye mutwifuza ahanini ko twakunda gushyira indirimbo zacu ahagaragara. Hanyuma dufite indi rero dusohoye nyuma y'iminsi itarenze nk'ibiri yitwa Isezerano by Ubugingo Bushya. Hanyuma rero mushaka kudukurikirana umunsi ku wundi, mwatera comment, mugakora share, mugakora na subscribe. Aho ngaho niho mwadusanga. Perezida, turagushimiye. Ngira ngo aha ni ahantu nyaburanga musohorera indirimbo, nk'uko abababonye ku mashusho y'indirimbo y'ubushize babibonye, ndetse bakabashimira ku rugendo mwatangiye. Imana ibashyigikire. Mu nyemerero twakire na dirigeante w'iyi korari. Aha, dirigeante, watangira usuhuza abantu bakurikiye Groupe Nayote, ndetse akaba ari n'inshuti za Korari Ubugingo Bushya, ubibwira, ubabwira amakuru yawe ndetse n'aya korari. Tuguhaye ikaze. Haleluya, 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 haleluya! Yesu nashimwe. Amazina nitwa Uwineza Devota, nkaba ndi umutoza w'iyi korali Ubugingo Bushya. Tukaba tumaze gusohora indirimbo harimo Abiringiye, ndetse ejo bundi kuri 15 twasohoye indirimbo Isezerano. Ushaka kuyikurikira wakandika Isezerano by Ubugingo Bushya. Cyangwa se turanabashimiye mbere na mbere ko mudukurikirana umunsi ku wundi. Imana ikomeze ibahe umugisha. Turagushimiye, dirigeante, ariko si nkuciye mu ryo uvuga. Hanyuma iyi ni korali koko bavuze ifite amateka, ikaba inakunzwe muri iki gihe mutangiye gusohora indirimbo, nk'uko abantu bagenda babibona, bakanabandikira bagira ibyo babasaba. Murabateganyiriza iki kindi? Ikindi tubateganyiriza ni ugukomeza tugakora indirimbo umunsi ku wundi, ndetse tukabikora tubifashijwemo n'Imana, namwe mubidufashijemo hamwe no gusenga. Murakoze. Imana nibaha umugisha. Hanyuma ntabwo twabarekura nk'abaririmbyi, muraturirimbiraho indirimbo imwe kugira ngo ikomeze gushimisha abakunzi banyu, kandi bakaba bagomba gukora subscribe, share na comment. Ariko ikiruta byose ni ukubasengera kugira ngo ubutumwa bwiza bukomeze kwamamara. Reka tubahe umwanya. Ivuga rimwe, ivuga rimwe, ivuga rimwe, iyo Mana ivuga rimwe, ivuga rimwe, ivuga rimwe, ivuga rimwe, iyo Mana ivuga rimwe, ivuga rimwe, ivuga rimwe bikaba, yategeka bigakomera. Ivuga rimwe, iyo Mana ivuga rimwe, nihindura ibyanze guhinduka, ikemeza banze kwemera. Ivuga rimwe, ivuga rimwe bikaba, yategeka bigakomera. Ivuga rimwe, iyo Mana ivuga rimwe, nihindura ibyanze guhinduka, ikemeza banze kwemera. Mwizere iraje, dore ngiyo mu marembo iraje. Ije kudutabara. Niyo mpamvu mvuga ngo ivuga rimwe. Mwizere. Iraje. Iraje, dore ngiyo mu marembo. Iraje, ije kudutabara. Niyo mpamvu mvuga ngo ivuga rimwe. Ivuga rimwe. Ivuga rimwe bikaba, yategeka bigakomera. Ivuga rimwe, iyo Mana ivuga rimwe, nihindura ibyanze guhinduka, ikemeza banze kwemera. Ivuga rimwe. Ivuga rimwe bikaba, yategeka bigakomera. Ivuga rimwe, iyo Mana ivuga rimwe, nihindura ibyanze guhinduka, ikemeza banze kwemera. Ibyiringiro by'umutima wawe nibyo bituma ikugeraho. Woah, woah, iraje, izanye ibisubizo. Ibyiringiro. Ibyiringiro by'umutima wawe nibyo bituma ikugeraho. Woah, woah, iraje, izanye ibisubizo. Ivuga rimwe. Ivuga rimwe bikaba, yategeka bigakomera. Ivuga rimwe, iyo Mana ivuga rimwe, nihindura ibyanze guhinduka, ikemeza banze kwemera. Ivuga rimwe. Ivuga rimwe bikaba, yategeka bigakomera. Ivuga rimwe, iyo Mana ivuga rimwe, rihindura ibyanze guhinduka, ikemeza banze kwemera. Imirimo Uwiteka yakoze ni myinshi, irakomeye. Yaraje ahindura amabuye imitsima, ahindura amazi divayi, agaburira abantu ibihumbi. Uwo Mwami arashoboye. Imirimo Uwiteka yakoze ni myinshi, irakomeye. Yaraje ahindura amabuye imitsima, ahindura amazi divayi, agaburira abantu ibihumbi. Uwo Mwami arashoboye. Ivuga rimwe. Ivuga rimwe bikaba, yategeka bigakomera. Ivuga rimwe, iyo Mana ivuga rimwe, ihindura ibyanze guhinduka, ikemeza banze kwemera. Ivuga rimwe. Ivuga rimwe bikaba, yategeka bigakomera. Ivuga rimwe, iyo Mana ivuga rimwe, ihindura ibyanze guhinduka, ikemeza banze kwemera. Ivuga rimwe bikaba, yategeka bigakomera. Ivuga rimwe, iyo Mana ivuga rimwe, ihindura ibyanze guhinduka, ikemeza banze kwemera. Imana nibaha umugisha. Ngira ngo iyo ni korali Ubugingo Bushya yabashishikarizaga gukurikira indirimbo zayo. kugira ngo zibafashe. Ubwo muzajya mwandika Isezerano by Ubugingo Bushya, indirimbo nshya yabo nziza rwose imaze iminsi 2 isohotse, kugira ngo muyibone. Si iyo gusa, hariho n'izindi babategurira. Ngira ngo twasoza tubashimira kandi tubaha kuraje kugira ngo Imana ikomeze kubashyigikira. Mugire umunsi mwiza.